Ntabwo ari Ariko bumeze noneho, neza cyane. No kubona umuntu mu bisangira. Yehe. Biba ari byiza cyane. Mushiki wawe azi kurya ubugari. Yewe, ntabwo amukunda. Ntabwo buno bugari ntabwo bukunda buno, nanjye mberuka atanabukunda. Njye nibyo ku bugari buriya ndi kuborohera. Akorera imbere cyane. Bikera. Keza keza tsinduka tena. Hajya bino ntabwo bitegura ku meza. Hajya bino bintu ni ibiki rero? Ni ibintu bimeze nk'induza. Ingi. Bino ni ibiki? Bakitaga manyu meza. Ingi. Manyu meza. Manyo meza. Mayoneze. Yabaye manyo meza, ibintu byanjye byitwa manyo meza. Mwabibonye, noneho ni agace kacu kandi tugiye guteka agasupu ko kurisha za nyama twakoze. Twakoze ingoko nyine nguko mwabibonye, ingoko yahiye. Nongeye gukora isupu yo kurisha iki? Ubugari, ariko nyine ni isupu y'inyama n'ubundi. Ibi ni ibirungo. Ajya Juri, byose ndabiteka, ndi kwiga guteka, mubyibuke byose mbiteke. Oya, ntabwo sereri bazishyiramo mbere. Bazishyiramo nyuma. Zihita zishirira zigatuma ibindi bishirira. Niyo mpamvu ndeka isupu ngasanga yabaye umukara, ngasanga isupu yabaye umukara nyamukara. Nubereka inganji, ibirungo bifatika, puwavuro n'igitunguru gifatika n'udupuwaro dukeya, ariko Juri yarambwiye ngo ndaza gushyiramo puwaro nyuma, ngo sereri nyuma. Puwaro na sereri ubundi bijya nyuma. Nta kibazo, sereri puwaro ndanzikundaga nazo zishyiremo nonaha cyangwa menetse. Bizajyamo nyuma. None se wanjaburira kuri iyo salade uri gukora? Ushaka salade? Yewe. Ashyira hongere. Oya, ntabwo njaburiye, ndaza kubura uko n'ibindi. Uzana ruriya. Insenda. Insenda ruri heza. Akoze nkoze mu gikoni bahita banyirukana, sibyo? Insenda ntabwo baguhaye. N'ubundi nabimara. Mama. Nkoze mu gikoni bahita banyirukana. Wampaye kwa ziriya cyane. Kwa ziriya. Ndakubona. Urakoze. Ese ugira ibirungo barabihishaga? Barabihishaga ra? Bihishe? Bihishe? Bihishe ra? Oya, bihishe. Bishirire? Ntabwo uzi guteka hajya koko. Kandi uri kunyirira. Hari abantu reka badakunda ibirungo bihiye. Ubizi? Ariko seri nazishyiramo, sibyo? Reba hano, umbwire ko byabiye. Ngo nshaka amacupa maremare nka DJ Pius. Ariko ngira urusaku mana. Ndonjobotse, sibyo? Ubwo muri kubibona, iyi ni salade mbashije gukora, ibintu byose nabyize nabimenye. Izi ni ingoko, iyi ni ifiriti. Ibintu biri hafi gutunganya. Ndatwaye icyuma. Kwize. Ntabwo bishirira. Uko mbiteka. Shiraho wowe, shiraho ku biryo. Nyerekanira ibiryo byi barebe ko nzi guteka. Tereza, ngo nkunda guteka ndi kugaragura buri kanya we. Izi nkoko turazikorera isosi. Ngo nguko muri kubibona, amaze gutegura hajya nduzi bajye bazita ngo iki? Sibihiye. Iyo ubona ibirungo biri gushirira, Umunyu. ushyiramo akunyu ushyiramo gushirira. Ibikareka gushirira koko se? Umusore ntabwo bizi kweri. Nta ninzi ko ari ibyo abantu babeshya, ariko ko ari wowe ubimbwiye kandi ukaba uri umutetsi warize guteka, ndabyemeye. Ubu niba babireka irondo ntabwo byashirira? Byashirira. Kandi twashyizemo umunyu. Juri wazishyiramo. Mwene we kameramani urahaga tsindwa. Rero ibirungo byatangiye gushirira mu gihe itomati zo gushyiramo zitari zaboneka. Umutetsi wanjye aba yansajije. None se wagombaga kugira gute? Iyo ubundi umuntu agenda guteka yegereza ibintu byose, hanyuma ufata utuzi duke duke ukagira gute? Narangiye. Sasa hasigaye itomati, agashyiramo itomati. Hagezweho itomati guys, gusa ziracyakatwa. Oh! Izo tomati nazo zishyiremo. Inyanya zirashya, biragusaba ko izi nyanya ushyiramo utuzi duke cyane duke cyane, ugapfundikira. Wamara gupfundikira zigahitwa n'umwuka, ukabanza ukazisukuma neza. Ah, kumbe sasa huyu. Upfundikira nguwo umupfundikizo, mu kanya urongera ugire gutya. Yego. Iyo bana yo. Ubu kugaragaje ko Ariko buriya Tereza ntarahicara? Sinzi, nanjye ntabwo nabimenya. Tereza, Tereza, ntabwo birashya, bangutse ibyo kurya. Tereza se kari nk'umusazi, kari nk'agasazi. Ibintu Ariko byatunganye agira vuba, mabuja. azi gukora Cyakoze neza. mabuja, Ubona reka yihuse. nkubwire. Iwawe kitabuze ni ibiryo pe. Bendo, ntabwo arakaraba wowe? Ndakaraba mbendo. Yaje akarabye. Iyo mbendo usa. Ni iyahe? Ni iyo. Iyo ku Gisenyi mu Bugoyi, rekera aho mbendo. Bendu. Ahantu ubushake. Ntiyakora vuba vuba. Niko niri iwanyu akora. Iyi niya mu rugo niko aba ameze uriya. Noneho hariya haba abana bazima. Aba bana bazima, nta kibazo. Nuko mukobwa mwiza. Ni ibiti. Wabaye iki? Bon appétit. Muryoherwe. Nta bugari se? Ninyongera. Kwabakora nanjye arandetsa rero, nanjye buri akunda kundetsa cyane. Na umva, ntabwo wamureba ngo umuhage, ntiwamwumva ngo umurambirwe. Ese iriya ndimu yangijwe n'iki? Sinzi. Uze kuyegura. Nimwumva bitaryoshye mwongeremo n'ubuki. Ese ni ubu? Bon appétit. Genda nawe ukarabe, uze tujye. Nanjye ndagera ku Nawe meza. uze ku meza. Ku meza gawe, mabuja. Yego. Yewe, tugomba gusangira. Oya, kwa mabuja, kwa Julia Cooking TV habaga ibiryo. Ese buriya ntitwaba twibirara? Reka dusenge, ubundi tube tujya, nawe arabaza. Amen. Amen. Reka tube tujya. Niko bimeze. Ya. Ni karibu ku meza, muze tubahe mwese. Karibu ku meza, ibintu bimeze neza cyane, ubugari buraryoshye. Iyi bayita dessert. Yesu we! Azanye n'ibyatsi. Buriya ibi bintu nabyigeye kwa mama, ugashyiragamo n'utudessert sha. Ah. Bon appétit. Merci. Ariko ntuducure da. Ntuducure. Ntabwo usanzwe ukunda ubugari. Udakunda ubugari. Nuko nanze ko musaza wawe agenda avuga ngo turajye tugakwima, ariko ubundi Noneho wavuze kanjye ko udakunda gahoro. ubugari. Ubwo ndadamira ko mumajije kurangiza. Hoya, hirya nta kibazo. Aho wakuye ubugari ko nta bundi wahasize? Aho wakuye ubugari nta bundi wahasize, wateka n'ubundi. Udukoryo se ni utw'iwanyu? Utu tuntu yadukuye he? Ereza wabikuye? Betere, isosi niwe wayitetse? Njye nzi guteka, ndi Utazi wanyigishije. guteka pe. Kuri Julia Cooking TV show dukunda guteka. Kuri Julia Cooking TV. Okay. Ajya ni Cooking mabuja. Cooking TV. Cooking TV, Julia Cooking TV. Julia Cooking TV duteka inyama z'ubwoko bwose, n'inyama y'igitera tuzayiteka. Anya igitera. Igitera? Igitera ba wajya igitera cyangwa Igitera wasaza. ni igiki? Ya hene yo mu ishyamba. Aya ni igisimba. Ni agahene ko mu ishyamba. Inyamaswa ariko. Itari n'ihene. Ubugari buryoshye kubi. Nari nkumbuye n'ubugari. Nubwo ari bumeze neza cyane. No kubona umuntu mu busangire. Yehe. Biba ari byiza cyane. Hehe. Mushiki wawe azi kurya ubugari. Yewe, ntabwo amukunda. Ntabwo buno bugari ntabwo bukunda buno, nanjye mberuka atanabukunda. Njye ndibye ku bugari buriya ndi kuborohereza. Ariko ntabwo abukunda pe. Ese iriya iwanyu hera harya n'ubugari? Iyi imyumbati turazihingaga. Burya nzane n'umuceri. Nzane n'umuceri. Umuceri rwashyizemo mabuja. Oya, urahari. Kano kari kumbona hano ahari. Genda uzane umuceri musaza wawe. Ngo bimwe kutabiyera. Si ibyo birakureba ukumbaza ibintu. Dore byari. Ibi nabyiga no kwa mabuja. Ariko ndumabuja amaraga guteka akaramburaho ikintu ngo bitaga ngo dessert. Icyo kintu cyo bajyaga ari kibisi kimeze nk'icyatsi cyitwa ngo iki? Ngo cya kintu gikorwamo salade kimeze nk'icyatsi gigandaye kimeze nk'urusha nk'ibabi ry'urushufurere. Nzakikwereka. Yes, ko nawe ubesha, ntabwo ubeshaga, ni igiki. Ngo nzane n'ibindi biryo. Umuceri ku ruhande, isosi ni. Rero mashokanagara mbamo nasinzi. No kugerageza. Mbona umukozi mwiza da akorera imbere cyane. Bikera. Tereza sinzi uko ateye. Agera ntabwo bitegura ku meza, agera n'ibintu ni ibiki rero? Ni ibintu bimeze nk'induza. Ingi. Bino ni ibiki? Bakitaga amanyu meza. Ingi. Manyu meza. Manyo meza. Mayonnaise. Yabaye manyo meza, ibintu byari byitwa manyo meza. Urabishyira kuri iyi sahani. Byari binyobeye pe. Bino rero wabishobora kurya abaturage bari ni mabuja, urabirya wenyine. Biriya ni umuntu bakubitegurira amabuja rwose, iyi ni uwundi noneho bagiye utari kujya uri kundumbira wamabuja. Ibiryo birahari, niba bambaye butamwa ngomba kwiyongerera aho nagenda, urumva? Niba bangize ku meza ngomba kubyataka nk'uko mbyatakira mu gikoni. Mabuja ndi bamwe ndamba mvuye kwihishira. Njya wirira. Ngo niba mfite peti nzaje ndajya. Ni gushya se? Ni gushya. Utajya. Ujya uzana udufoke cyangwa ibiriko. Turagashyiramo ariko urukuza n'ibindi by'amafoke maze kurisha intoki ugiye no kwanduza amafoke, uzi ko ari njyewe ugozaga. Ndabizi. No kuko ushaka kunyongerera akazi segere iwacu kozaga amasahani ariko tugiye kujya mubaze muri abari mu rugo bamubwiye ngo genda wiyogereze ico kiriko. Ugomba n'ubundi kumufata neza rero, ni umushyitsi. Ujye witonze ariko. Ujye witonze. Wajya witonze, hari umuntu muri kwirukanka nawe. Niyo mpamvu rero umugani buri wese bamuha ibye. Yego. Abagore Imana yaragambaga ngo jirarinda gucira umuntu urubanza, ugutakora ikintu ko kiri mu jisho rya mugenzi wawe wabanje ugatukura ibyawe. Uri kubona ndi kurya? Neza ndakubeshe. Niba Nawe aribyo ureba uko umeze. Oya, niba aribyo byakuzanye sura wisubirire mu rugo. Kanihorere. Ariko sha mama, bino bintu ujyaga birambumuraga, nanjye ngomba nabijya utabiriye mu muceri, ariko babijyaga ku mafiriti gusa ya mayonnaise.